Kubabara nshuti muvandimwe nugusasira ubukene nugusesagura, maze hatera kabiri. Ariko ndabona gahiye gusa kambanze njye kureba boss rebere muri ka gatobore natoboye banze ndebe ko batari kwinyisebura nze mbarebe boss na mabusha. Ebana ndabaveye uyu munsi byanga byakunda we mva boss na mabusha icyo nzi cyo kwinyisebura. Ndabibonye neza ntazi ko wayamabuje no kurira se boss ari kumukubita cyangwa Ikosha nta soni umuco ngo uzirwa ukuye urifata ukinjira mu cyumba kirimo sobuja na nyoko ukabinjirana gutyo utanakomaze ku rugi. Ariko boss narinze ko mwabyutse. Urusiko twabyutse ubibwiwe n'iki? Kuva mu gitondo igeze umbona hanze njyewe kugira ngo urusiko twabyutse. Reka boss iyo ngiye kuzana icyayi mu gitondo ndabaza ngahengereza muri kariya gatobore natobore ngo none iyo mbonye mumeze nk'abantu bari kurwana ntabwo ninjira. Uvuze nkahengereza uvuze ngo wanatoboye akatobore hariya kugira ngo umenyeze. Ko yawe nzanzana icyayi nyine sinzayisanga muri kurwana mumeze nk'abarwana agatobore natowe hariya ku muryango iyo ngiye kuzana baza ngahengereza nyine. Iyo ugiye kwinjiramo hano urabanza ugahengera bivuga ngo ibintu biberamo hano byose urabizi. Ariko ntabwo naza nyine muri kubikora ni ukuvuga ngo ngiye ngeze hano asanga nyine uburiri buri kwinyegambura ukuntu komita nisura ntabwo ninjira ariko bose urabyumva ariko ubundi iki cyana wagikuye he? Ninjira rwose ngewe Chéri ibi bintu rwose ntabwo ari byo. Ubundi iki cyana wagikuye he? Umuntu araza umuntu akiryamiye koko wa mukozi wo. Ngiye kuguha isomo n'ahandi hantu kitazakigarukamo. Niba iwanyu batarigeze bagutoza umuco ukava iwanyu utazi ikintu uje gukora i Kigali ngiye kugukubita kugeza ubwo n'izina ryawe uri buryibagirwe. Ngiye kuguha isomo, ngiye kuguha isomo madatu mukorere iki? Mukubite rwose ku buryo atazongera. Ngiye kuguha isomo kugeza ubwo ibi bintu bitazabyongera mu buzima bwawe. Abantu baracyaryamye ngo icyayi mukubite. Koko mwankubita koko boss kozi w'igicucu gusa. Mukubite atazongera. Boss ngiye kumubita no boss. Bano mabere ya nyoko mugiye kunkubita. Hasi. Kuko ibi ntabwo nabyihanganira rwose. Mwambabarira koko. Asoni wowe. Ufite ubwenge cyangwa warabwiza zabyiba. Urani uri kwinyarira nta soni. Ugiye kuva mu cyumba cyanjye unakishije. Rwose. Siko cyane cyane inyarira wese. Ntabwo ujye kwa ku mashyi ujye kwa mu ubundi ubwenge bwawe. Ubundi ubwenge bwawe. Ngo ntabwo nzongera. Ubundi kumukubita aricyo bimaze ubundi wamwirukana gatanu. Banzu namukubite reka. Ashobora kumukubite. Mu maso, ba mu maso mushenzi.